ikaze kuri Rwema TV wewe dukurikiye. Kimwe mu bintu bijya bigora abantu benshi cyane kandi ari ngombwa mu buzima bwabo ni ukugira imbaraga zatuma ubasha guhereza imbabazi umuntu wakugiriye nabi. Uyu munsi wa none dufite umutumirwa uza kuza kuduhereza ubuhamya bw'ukuntu yabashije kubabarira abamugiriye nabi. Yariciwe muri jenoside, ise umubyara yishe mama wiwe, yakorewe n'ibindi bintu bibi byinshi cyane uza kuza kumva mu buhamya bwiwe, ariko inkuru nziza tubafitiye ni uburyo yabashije kubabarira abo bose bamugiriye nabi. Reka rero utega amatwi ukurikire ubu buhamya bw'uyu mugabo Imana yabashishije kubabarira, amaze nawe niba waba ufite icyo kibazo cyangwa uzi undi muntu waba waragiriwe nabi ariko wananiwe kubabarira, ubimusangize kugira ngo nawe abashe kumva aho imbaraga zituma umuntu ababarira zituruka. Niba utari wakanda subscribe, reka ngusabe ukande hasi ahantu handitse subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byiza kandi bigamije kubaka ubuzima bw'umuntu nawe bizajye bikugeraho buri uko tubikoze. Urakoze cyane, reka twinjire mu kiganiro. Pastor Besigye, turakunezerewe cyane hano kuri Rwema TV, turishimye kuba tukubonye. Twabigambiriye kenshi kugira ngo tuzaganire nawe, nagira ngo ufate akanya gatoya ubwire abadukurikiye uburiwe Pastor Besigye n'umuntu ke. Murakoze cyane Rwema TV kunyakira. Ni umugisha n'umunezero kubana na bene data bose bakurikira iyi televiziyo yanyu aho igera. Pastor Live Besigye ni umunyarwanda, bavukiye mu Bubiligi, ndererwa i Kigali i Remera, mu muryango mvukana n'abavandimwe bane, bari batandatu, babiri barapfa. Nabaye muri Amerika igihe kinini, ubu ntuye muri Edmonton, Canada, niho turimo turakorera umurimo w'Imana. Asante sana. Urubatse? Ndi umugabo, ufite umudamu umwe n'abana babiri, umukobwa n'umuhungu. Imana yatugiriye neza. Amen. Biratangaje kureba inseko yawe, kureba uburyo uvuga unezerewe, ariko inzi neza kuko hari ibintu byinshi wanyuzemo mu buzima bwawe bigoye, bitabonye abantu benshi kandi biteye ubwoba. Wabwira abadukurikiye ibibazo ki wahuye nabyo mu buzima bwawe? Yewe, mu buzima bw'umuntu abantu bose tugira ibibazo, kandi sinavuga ko ibibazo ari umwihariko kuri njye, ariko burya umubabaro bitera umutima w'umuntu niwo uba uri person, ubyiyumvamo wowe. Njye rero ndi umuntu mu ivuka ryanjye no kwitwa Live, ni kubera ko navutse amezi adashyitse, habaye impanuka ituma umubyeyi wanjye ajyanwa mu bitaro. Abaganga bavuga ko umwana yanapfiriye mu nda, ariko kubw'ibitangaza by'Imana uwo mwana utarapfiriye mu nda abaho, niwe njye. Niyo mpamvu nitwa Live. Live mu Cyongereza ni ijambo ry'Icyongereza risobanura iki? Kubaho. Kubaho. Kubera ko wabayeho mu buryo bw'ibitangaza, baravuga ngo abayeho. Live Besigye naryo risobanura ngo wizere. Data yanyise abwira mama ngo yizere kubaho, kuko yari yagize impanuka yamubanye mbi, ituma na nyuma y'ivuka ryanjye mama yakomeje kuba mu kagare, niho yari ikimuga, yagenderaga muri chaise roulante. Wow. So icyo cyambere mbese ubuzima bwawe butangiranye no kuvuka mu buryo bw'ibitangaza, mama wawe wakoze impanuka nawe ukavukira muri ibyo ngibyo. Ni ibihe bindi byakubayeho? Urumva umubyeyi wanjye nyine navutse ari ikimuga, biba ngombwa ko nderwa na muka data, ariko nawe yari murumuna wa mama. Unkurira muri famiye habamo utubazo. Mukaso yari murumuna wa mama wawe? Donc papa wawe yashatse murumuna w'umugore we? Murumuna wa mama. Wa mama wawe? Ariko mama wawe ari ikimuga ariko akibaho? Yari akiriho. Abatunga ari abagore babiri?
urumva rero iyo ukuze mu buzima nk'ubwo hari ibikomere bitangira gutera umutima wawe kuko uba ubona ukuntu ababyeyi wenda babanye nk'uko nawe ufashwe mu rugo. hari igihe nk'umwana ubona wenda abana bandi bahawe ibikinisho wowe utahawe ukababara. umwana ntabwo abasha kwiyexprima uwo mwanya ariko ibikomere byo biba byiyubaka. uri uwa kangahe mu bana muvukana? ndi uwa kabiri kuri papa, nkaba n'umuhererezi kuri mama, ariko inyuma yanjye hari abandi bana bavutse kuri mama muto. muvukana aho. komeza rero tubwire amakuru yawe. ubwo kera ni ikindi kibayeho, ugize kuvuka mu buryo bw'ibitangaza, wari ugomba gupfa, ugize no kuvuga ngo papa washatse murumuna wa mama wawe, ubayeho ubuzima umwana wese atagomba kubaho bwo kugirirwa nabi, niba ariko mbyumvise neza. hanyuma n'iki kindi cyabaye? sinavuga ko ari ukugirirwa kurerwa nabi kuko nakuze neza. ababyeyi banjye bari bafite ukuntu bifashije, byari byiza, ariko nyine ni ya connection ya mama n'umwana. iyo ubona ufite abamama babiri mu rugo uri umwana birakuvanga mu mutwe. nyuma yaho rero ibintu by'ibikomere bindi byagiye biba, wenda n'umuntu yavuga ni kubera intambara ya jenoside yabaye. abantu bose b'abanyarwanda bari mu Rwanda icyo gihe, n'umuryango wanjye wari mu Rwanda, twabinyuzemo. ndibuka muri Eto Kicukiro aho twari turi, Minwari, ingabo za Minwari zimaze gusohoka, twebwe aho twagiye kwihishaho, interahamwe zaraje ziragota n'amaburende n'ibiki, bararasa bica abantu. aho hantu iyo mpibuka ntekereza ubwoba nari mfite ku myaka hafi 8, nihishe munsi y'ijipo y'umugore wapfuye. ubwo barimo baza mu ishuri nari nihishemo kurangiza abandi bapfuye. iyo image ntabwo ijya imva mu mutwe. ndibuka nanone ahandi twabona imyaka ingahe icyo gihe? hafi 8-9. utarageza n'imyaka 10. noneho hari aho twagombaga kugenda twashyize amapapiye jenike mu mazuru kugira ngo duce ku mabariyeri. ubwo byavugaga iki? kugira ngo amazuru abe manini ntuze kwicwa bigaragara ko wenda uri umututsi. kandi mbese byari bibi. muri icyo gihe aho twari turi kuri Eto Kicukiro barimo barasa, nari mu ijoro. ndibuka hari aho twagiye mu ijoro barasa mu gihuru, amasasu uyabona yaka, ibintu biteye ubwoba. nza kuryama ahantu hafi, ngira ngo ubu niho bita i Nyanza. aho hantu naryamye mu ijoro, sinzi uko nahageze, ariko mu gitondo nisanga nyine ndi njyenyine, nakanguwe n'imbwa zarimo zishaka kurya amaguru yanjye. ufite imyaka 9? ndazikubita imigeri zigirayo. noneho ndebye hirya mbona abantu bapakiranye nk'amasiteri, yari imirambo y'abantu bapfuye. abo bantu byanteye ubwoba, bituma ntangira kubaho mfite ubwoba. hari abantu uzi bapfuye mufite wenda n'icyo mupfana, cyangwa se mwaturanye uzi ushobora kwibuka? kuko kuri iyo myaka 8-9 uba ushobora kwibuka. uribuka hari umwana twari duturanye witwa Manzi, iwabo barabishe, inzu barayitwika. niyo nzu ya mbere nabonye ijyaho umwotsi. ibyo bintu byanteye ubwoba. nyogokuru wanjye ubyara mama yishwe n'umwana yari yarareze mu rugo iwe. nyogokuru wawe ubyara mama wawe? mama wa mama wanjye. icyo kintu mfite mu muryango bagiye bicwa, birababaza. nyogokuru udafite nyogokuru wawe wagukundaga, aba onkre, waruzi wakundaga Mudacumura, sinamwibagirwa. Kabayiza,
abo bose bishwe, bamwe bishwe nka Kabayiza yari akiri muri universite Mudacumura arangije kwiga segonderi. n'ibintu bibabaza. None nk'abo ngabo iyo batekereje, iyo wibutse nk'abo bantu uva nk'umuntu wari uri muri universite nyine agombye kuba ari umugabo wenda akora ibintu runaka, abo ngabo wabonye ari abana, niki utekereza kuri bari abantu bapfuye ureba cyangwa se ubizi ko babagaho batarwaye, bapfuye gusa bishwe n'abandi bantu? Birababaza, bitera n'umujinya. rimwe na rimwe uba wumva wakwereka nk'uwakoze ibyo wabimwitura, ariko imbabazi ziba mu mutima we wamenye Imana, ukababarira, agahinda kabaho. hari igihe n'ubu umaze kubyara, hari igihe ubona umwana ukabona asa wenda na runaka utakiriho, ukumva mbese ureba umwana wawe ubyaye ukaba wavuga uti wenda arasa na nyirakuru wa wundi bishe, cyangwa se wa muwonkwe wagombye kuba ari we sekuru nawe bishe. Abakwiciyeho batekerezaho iki? hari abo waba uzi wenda ngo uvuge uti abantu twari duturanye, rero uvuze nk'uwo mwana wabanaga na nyogokuru wawe wamwiciye, abakwiciyeho batekerezaho iki? reka mubwire Apotre, ibintu byo kwicirwa birababaza. usibye no kubura abantu muri jenoside bishwe, njye nagize ibyago bikomeye muri 2004, wumva n'imyaka 10 nyuma ya jenoside. data umbyara yishe mama. iyo nibuka urupfu mama yapfuye, nkareba abana banjye, umukobwa wanjye bajya bambwira ko asa na mama, ukareba abana ibyo bazakubaza ku babyeyi bakubyara, wibaza uti nzabwira umwana wanjye nk'iki kintu gute? noneho si na jenoside gusa, nubwo bitoroshe kandi ni ibintu biri mu nkuru zabaye ku isi hose, si na jenoside gusa, wewe wawutinesinze cyangwa warebye urupfu rw'umubyeyi wawe yishwe n'undi mubyeyi wawe. ni ibintu bibabaza. iyo nibuka ibyo bihe, ubona amaraso ya mama ku rukuta aho data yamwiciye, ubona aho intoki ze zagiye zifata nyuma y'ibyo, ureba urupfu uwo mubyeyi wanjye. nubwo nta gisobanuro urupfu rwe rwose rw'umuntu yakwica undi, yamujijije iki? yamukubise inyundo n'amabuye ashwanyuza umutwe. ubona dushyingura mama, wabonaga aho yagiye amushwara abatura, niba yarimo arwanira ubuzima, ariko nyuma Apotre, ibi bintu kubisura bizura amarangamutima. kubera ko nagiriye ubuntu bwo kubabarira data, niyo mbisubiye inyuma ntekereza kuri uwo munsi, nkatekereza n'ibindi byabaye nyine uwo munsi, nkabona ko mu ijuru hariho Imana. nubwo urupfu ruryana, urupfu rubabaza, uwo munsi ntibimenya ko mama yishwe, ndi mu rugo yiciwemo. nagiye mu cyumba ndimo ndira, mbaza Imana ni kuki ibintu byabaye. aho nagiye mu cyumba ndira, nibwo nabonye iyerekwa ryaje ritunguye byihuta. mbona mama azasanga yambaye imyenda yera, agenda n'amaguru. nari maze imyaka 20 mvutse, mama nari ntaramubona agendesha amaguru kubera ko yavunitse mu ivuka ryanjye. ariko mubonye yera cyane, arabagirana, arambwira ati mwana wanjye ntunkoreho uranduye, gusa nje kukubwira ngo ubabarire so, kuko ntiyanyishe, yatumye ninjira mu bwiza.
ni wowe mukristo mfite, umubabarire. ampa n'indi message nagombaga guha mukuru wanjye iri private ku buzima bwa mukuru wanjye. no kubera excitement nshaka kumuhobera. ngiye kwa kundi ushatse kujya guhobera umuntu mbona ntahari, nubwo nabonye ko byari bisa nk'iyerekwa. ndasohoka, kurira byarananiye, nashatse kurira amarira ndayabura. mpita nsohoka numva ko nkomeye kandi numva ko mfite misiyo yo kubabarira data. icyo gihe nari ntaranamubona nyuma y'icyo gikorwa, kuko papa wawe amaze kwica mama wawe nawe yijombaguye ibyuma uwo munsi, yashaka kwiyahura gupfa ariko ntiyapfa. ubwo rero yamaze kwica mama, kuko tutari duhari, polisi irahagera iramutwara. ubwo nari ndi mu nzu njyenyine, umurambo wa mama nawo bawutwaye ku bitaro bya CHK. ndimo ndira, abantu barimo banshaka kuko ntabwo nari naraye mu rugo. ikintu gitangaza abantu benshi batazi, iryo joro ribanziriza naje mu rugo ntashye, mbona ikintu cy'umwijima hejuru y'inzu. noneho uwo mwijima nshaka kwirukana umwijima mu isengesho biranga, noneho ndavuga ndarara ahantu nsenga. icyo gihe wari nari narakijijwe, nari umuvugabutumwa. noneho igitondo gikeye mpamagara mama, yari muzima, ndamubwira ko nshaka kujya ku musozi w'amasengesho i Bugande, atari kuze gutaha, so yakumbajije arakaye. ndamubwira ngiye gufata amatike n'intaha ndaza. iryo jambo rya nyuma navuganye na mama. noneho nyuma yaho urumva data yamaze kwica mama, ahita ajyanwa nyine muri soins intensif, nawe yijombaguye ibyuma. maze kubwirwa rero kubona iryo yerekwa, nibwo nagiye ku bitaro. ngenda ngiye kureba umurambo wa mama, kuko n'abavandimwe banjye bari bariyo, n'abatante, abantu barimo bampamagara ngo mpagere. ariko mpagera numva nshaka kumenya data ahantu ari, kuko bambwiraga ko nawe asigaje 20% zo kuba yabaho, ubundi chances zari uko ari 20% nawe yagombaga gupfa. noneho rero mpageze, mbanza gusaba ko banyereka aho ari. ndagenda aho yari aryamye, yatwikirijwe ikintu cy'icyatsi, amaraso atemba ahantu hose. ndamworosora, ndamuramutsa, bite papa? arafungura amaso arandeba, azamura ikiganza kumusuhuza, arambwira ngo bite pasite? ndamubwira nti ntabyo, badusebeje, waturangije. asa nk'umwenyura gato, ati operasiyo rate ya moitié. ngo operasiyo rate ya moitié, mbese icyo nashakaga gukora cyakozwe igice. noneho ndamubwira nti niki kirenze icyo wakoze wari gukore? watwanone? ati nawe nagushakaga nuko utari uhari. ambwiye ibyo rero nahise mureba mu maso, ndamubwira ni Imana yanjye ntiyari kukumpa, kuko iracyamfitiye umugambi. ubwo rero papa wawe aza kuva muri ibyo bitaro, ajya muri gereza. ariko akiri mu bitaro niho namubwiriye ko mubabariye. wumva imbaraga zo kugira ngo ubabarire zavuye hehe? ni hehe cyane wumva havuye imbaraga zo kubabarira? urumva nkiri umupagani, ndi mu isi y'ibyaha, ntaramenya imbabazi z'Imana, narananiranye, nakoze amakosa menshi nk'umwana w'umutineja. noneho maze kwakira imbabazi z'Imana no gutangira kwisomera Bibiliya, hari ijambo nasomye nshaka kurisoma, unyemerere risomera abakurikiye, kuko riri mu magambo yamfashije cyane. ni amagambo abiri ariko akomeye yamfashije muri ibyo bihe. ijambo rya mbere riri muri Matayo igice cya 6 umurongo wa 14 n'uwa 15. haravuga ngo kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo, na so wo mu ijuru azabababarira namwe. ariko nimutababarira abantu, na so nawe ntazabababarira ibyaha byanyu. iri jambo
riri condition ritubwira ko nitubabarira tuzababarirwa ariko nitutababarira natwe ibyaha ntibizababarirwa kandi niyizi nk'umunyabyaha nta nubwo nabonaga iherezo ry'ubunyabyaha bwanjye kuko ntarapfa nkabona ko igihe cyose nkiriho ndacyakeneye izi mbabazi z'Imana niba rero nzikeneye nkeneye nanjye kuzitanga kugira ngo zigirirwe iryo ni ijambo rya conflictinze umutima wanjye noneho no kuba mama yarambwiye muri rya yerekwa ngo babarira so ntiyanyishe yatumye ninjira mu bwiza anamubona agenda ntarigeze mbona mama agenda ibyo bintu byakomeje umutima wanjye bituma numva nshobora kubabarira na data nubwo byari bingoye ni ukuri mu mutima wanjye numvaga namuniga nkamwica ariko kubera iri jambo ry'Imana no kubera iryo yerekwa naravuze nti nubwo mbabaye ntiyanansabye n'imbabazi ariko kuko Imana imbwira ko nintababarira ntazababarirwa ngiye kwiga kumubabarira n'irindi jambo ryamfashije naryo ryari ijambo riri muri Luka igice cya 7 umurongo 47 nyemerere naho mashake masome haravuga ngo nicyo gituma nkubwira yuko ubabariwe bya byaha bye byinshi kuko yagize urukundo rwinshi nakundaga data nubwo yaranyiciye kandi ntamukundaga cyane nk'abana uyu muntu nawe uko nababariwe ibyaha nawe akeneye imbabazi z'ibyaha bye uko nifuza ko Imana imbabarira niko nawe akwiriye kubabarirwa kugira ngo twese tuzajye mu ijuru numva ko ngomba kumubabarira noneho mfashwa na rya jambo nanone naryo ni Petero wabazaga Yesu ati umuvandimwe nampemukira mubabarire kangahe Yesu ati mubabarire 7 gukuba 70 kandi avuga nti njyewe mpawe opportunity yo kubabarira rimwe muri uko kumubabarira niho navanye n'izindi mbabazi zibabarira n'ibindi byose mbabarira ubu nibwo maze gukura nibwo ngenda mbona ko muka data umujinya nari mufitiye n'urwango nanjye nkeneye imbabazi ze kuko namwanze nta understanding aside ariko yari umukobwa ukiri muto wisanze mu rugo rw'umugabo uri abusive kandi amuharitse mukuru ibikomere bye bitranslatinga kuri twebwe abantu natwe tuba abused so mu gihe nababariraga data no mu gukura naje kwisanga ngomba kubabarira mama mutoya tante wanjye no kuba iyaba yarakiriho nanjye nakamusabye imbabazi kuri urwo rwango namwanze ariko ntibyakunze nazisabye Imana kandi numva ndamukunze nubwo atakiriho ni ikintu kigoye cyane ku muntu utarabaye nko mu buzima wabayemo kuvuga ngo upfushe abavandimwe muri jenoside yo mu Rwanda upfushe mama wawe yishwe na papa wawe unyure n'ubwo buzima bumeze gutyo nurangiza ubivuge gutya gusa uvuga uti narababariye ariko se koko hari ikintu cyahindutse mu buzima bwawe wumva ko cyavuye mu kubabarira wumvise umeze ute nyuma yo kubabarira ntabwo ugenda ngo wumve ufite nk'umujinya ufite nk'umujinya w'abantu bakukoreye ibi bintu byose oya sinkiwugira kuko nibona nk'umunyabyaha wababariwe kandi nkaba ngira amakosa ngira ibyaha nsabira Imana imbabazi numva ko kuba nkeneye imbabazi z'Imana nanjye nkaba narabashije kubabarira ndabona no kuba narashoboye kubabarira data ibyo yankoreye ibyo ngibyo sibyo byonyine njye data yaranamfashe ku bita molestation ku ngufu kugufata ku ngufu urumva ntabwo namubabariye kwica mama gusa namubabariye n'icyo kindi ndamubabarira n'undi musore wamolestinze ndi muri high school mu byo tugitangira segonderi ya mwaka wa mbere ibyo bitaga kunyuzura njye ntabwo yanyuzuye byo kunyuzu bakora ibindi ngewe yaramfashe ku ngufu 3 kose amfatiraho n'icyuma ambwira ko ashaka kumwica uwo musore nawe naramubabariye n'ubu ni inshuti yanjye muri Facebook tujya tunaganira nkambwira narakubabariye izo mbaraga zibabarira nazikuye muri uko kumenya mama ansanga arambwira ati ntabwo so yanyinjije mu bwiza nahise nsobanukirwa ko ubu buzima butarangirira hano
burakomeza. noneho numva sinkwiye kubaho mbitse umujinya cyangwa urwango rw'umuntu uwo ari we wese wampemukira ubu cyangwa wampemukiye kera, kandi nanjye ngikeneye kubabarirwa kugira ngo nzabe muri bwa bwiza. icyo kintu rero, izo mbabazi Imana yampaye zo kubabarira data zarampinduye mu buryo ndeba abantu, kuko hari abantu bakimpemukira, abakubeshyera, abakuvuga ibitari byo, abuguriza bakakwambura, ariko imbabazi zo ntizikingora. icyo kintu yewe buri mwaka, ahubwo umwaka muri rya sengesho ry'umwaka ngewe kenshi mbwira Imana nti ntazi imbabazi ku muntu utaranamemukira, kugira ngo nibiba nzirefere kuri za mbabazi nawe azakire. hari abantu bajya bavuga ati iyo ubabariye bigufitiye akamaro cyane nawe ubwawe kuruta no kuvuga gusa ngo wa wundi umukuyeho icyaha. hari amahoro ngo biguhereza, hari wowe bimera gute? biguha kuba in control. urumva iyo uri victim utakaza control, ariko iyo ubabariye usubirana ya control. Control ya mbere usigarana ni control y'umunezero wawe, kuko ibibaye ntibigutwara umunezero wawe. nk'ubu ndaseka ariko mpura n'ibikomere, ariko mfite amahoro yanjye udashobora gutwara kubera ibyo nkoreye. iyo control y'umunezero wawe ni ikintu kiva mu kubabarira. ikindi ni ukuba uvuga uti nanjye ninsaba Imana imbabazi ndababarirwa, kuko condition yayo yo kuzitanga nayujuje. ibyo rero bitanga amahoro, uzi kubaho uzi ko nta kibazo ufitanye n'Imana, kandi nawe ubwawe nta kibazo uri bugirane n'undi, kuko nubwo yaguhemukiye wamubabariye. icyo kintu ndagishimira Imana. hari abantu bashobora kuba bakureba muri aka kanya muri ino video bakavuga ati nanjye hari abantu bangiriye nabi ariko nananiwe kubababarira. ibyawe birarenze, kwicirwa umubyeyi, ukicirwa abavandimwe, ugafatwa ku ngufu na so, ugafatwa ku ngufu n'abo mwiganye, ni birebire cyane. ariko wowe wabashije kubabarira abantu bakugiriye gutyo. niki wabwira umuntu uguteze amatwi cyangwa uhawe kureba ubu nyine akavuga ati se nakora iki kugira ngo mbashe kubabarira? kuko kutababarira wa mugani nk'uko bivuze, nubwo twese tutagize experience nk'izo zawe, ariko uba uzi kuko ibashe kubabarira ukumva hari ikintu uruhutseho. niki wafasha abantu bakureba cyo bafasha kugira ngo nabo babashe kubabarira? ikintu cya mbere navuga ni ukwakira Umwami Yesu nk'umukiza wawe. Amen. kuko urukundo Yesu ashyira mu muntu, Bibiliya iravuga ngo rutwikira ibyaha byose. nta cyaha umuntu yagukorera, nta kibi umuntu yagukorera, warakiriye urukundo Imana igukunda, bishobora kunesha urwo rukundo rw'Imana mu buzima bwawe. rero utarakira Yesu nk'Umwami n'Umukiza wawe, by'ukuri nongeraho by'ukuri biragoye kubabarira. noneho wamaze kumwakira, urukundo aguha byonyine kuguha kwikunda no aguha no gukunda abandi, niho uvana na za mbaraga zibabarira ba bandi. icyo ni ikintu gishoboka mu kwakira Yesu akaguha imbaraga zo kubabarira, kuko umwana w'umuntu twebwe uko turemye nta hantu ushobora gukura imbaraga zibabarira. umubiri wawe urimo kubwira ati ihorere, mwumvishe ko yakubabaje, mubabaze nawe. ariko iyo wakiriye imbabazi z'Imana, ubona ko uri umunyabyaha ukeneye imbabazi, kandi mu kuzigirirwa ariko nawe uzigirira abandi. niho honyine. Wow. ibyo kabisa ni ibintu by'imbaraga kureba kubasha kurenga icyo kintu, kuko hari benshi cyabereye ikiraro kidafite aho wambukira, uruzi rubahagaze imbere badafite aho bambukira. ni ukuri ubu buhamya bwawe ni ubuhamya bukomeye. muri ino video tugira umwanya mutoya, ntituba dufite umwanya munini. hari abantu bashobora kwifuza kugira ngo babashe kumenya ubuhamya mu buryo burambuye bw'ibi byose uvuze byakubayeho mu buzima bwawe, babibona bate? biroroshye. nanditse igitabo, sinzi niba ukibona, kitwa ngo Through It All, The Choice is Rejoice. kiraboneka kuri amazon.com na amazon.ca.
ujyamo ukandikamo Live Wesige cyangwa se amatitire y'igitabo wakibona wabonamo byinshi ku buzima bwanjye. Ikindi wanyandikira email welive24give@gmail welive2forgive. baraza kuba igaragara aho ngaha mu buryo umuntu wese washaka kukubaza kugira ngo umwibwirire wenda unamufashe kugira ngo abashe kumva ijwi ry'uwanyuze mu byo wanyuzemo washobora gukira nawe akaba yabasha wenda ibyo bibazo byaba bimunyuraho akaba yabasha no kubabarira undi muntu. Rwose banyandikiraho kuri iyo email cyangwa bakareba igitabo. Mfite na Facebook nkoresha Live Wesige, kuri Twitter ni Pastor Live Wesige, kuri Instagram ni Live Wesige, washaka hose kuri social media wambona. Pastor Wesige urakoze cyane. Reka nkubaze ikindi kintu mu buzima busanzwe ukunda iki? Avoka. Buriya nivuga avoka baravuga ngo kunda kurya ariko ni nako ngana biragaragara. Kurya burya ntabwo ari uko umuntu angana. Nkunda avoka cyane. Niyo washyiramo uburozi nayisengera bukavamo nkayirya. Ukayirya? Wow, uzibona hano muri Canada? Zirahenda. Kugira ngo iyo ugiye kuyigura uri buvunje mu manyarwanda ushobora kuyireka. Ariko kandi ndazibona. Inkangahe mu manyarwanda? Avoka y'amadolari 3 urumva muri sezo itari ya avoka usanga igura nk'amadolari 2.59. Hafi 3,000. Urumva rero avoka imwe kandi ushaka kubona igiti cyose hari igihe ireka ariko mu buzima buragusaba nyine ukaboha. Nkunda avoka, nkunda guseka. Ukunda biragaragara. Nkunda guseka, nkunda kwishima, nenjoyinga igiparu. Mpaye akavideo gasetsa cyangwa nteye igiparu biranezeza. Ikindi nkunda abana banjye cyane pe. Ugira agakobwa gashimisha abantu bose bakabona kandi ugira na channel ya YouTube kandi n'abantu nabo bashaka kujaho bakayireba bakabona iyindi mirimo ujya uhakorera mu gihe cawe cy'umwidagaduro udafite akazi udafite ikindi nibihe bindi ukunda gukora na famille yawe? Nkunda kuba ndi kumwe n'umukobwa wanjye dukina. Nkunda kujya hanze ku zuba tukicara dukora picnic. Rero navuze ko nkunda abana banjye ariko nshaka gukosora kandi sinakunda abana banjye ntakunda mama wabo. Warongeye kugira ikibazo. Nkunda mama wabo pe, ndamukunda, ari mwigiraho byinshi. Urumva hari aho mbabarira, hari aho mubabarira, anyegereza Imana. Ndamukunda, ni umudamu mwiza. Rero icyo wambajije ni uko nturogoye nkavuga ngo nkunda umuryango wanjye, umugore n'abana. Nkunda no guteka kandi ndabizi. Ahubwo buriya muri YouTube channel yanjye rimwe nzajya nyuzamo nigisha abantu guteka utuntu turyoshye. Buriya se ni nk'iki cyane ukunda guteka cyane? Nahise ko nzi byose. Ahubwo uzansure ngutekere nk'ifi. Tuzaza turebe. Ni ukuri turabashimiye cyane. Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha. Tuzifuza ko twongera kuganira, mwemerera abadukurikiye ko muzagaruka. Rwose abakurikira Rwema TV nzagaruka kandi ndanakwikundira n'ubusanzwe uri umugabo mwiza. Kuba in your presence hari byinshi mpigira. Rero mwakoze kunyakira kandi tuzakomeza twitabira ubutumire uko buzagenda buba. Rwose tuzavugana kandi tuzahera kuri kiriya kintu wavuze cy'umuryango. Uvuza abana, uvuga umugore, uvuga urukundo hagati yanyu. Ni kimwe muri bimwe nifuza kuko abakurikira Rwema TV tuba tuzi n'imyaka yabo. Bari mu gihe bakeneye kumva abamaze kurushinga, abagizemo igihe n'inama z'uburyo babana. Ikiganiro tuzakurikizaho niwubahiriza ubutumire kizaba kijanye n'uburyo bwo kubaka umuryango. Imana ibahereza umugisha. Hari ikindi muba mufite kubwira abadukurikira mubasezera? Mwakoze. Icyo nabasaba nuko ubutumwa mu gusangiza abandi.
kandi uwumva yakeneye amasengesho yanyandikira yambwira twasengana rwose aho uri Imana igukomeze kandi niba ukeneye kubabarira wakire Kristo Yesu agushoboze niba waramwakiriye umusabe imbaraga zo kugushoboza kandi nanjye nsengere ndacyari mu rugendo nkeneye amasengesho muri byinshi. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Amen. Yego. Kamushimire wowe udukurikiye muri iki kiganiro ukaba wumvise ubuhamya uyu mwene data abashije gutanga, nizere kuko bugufashije kandi nimba wari ufite ikibazo cyangwa se kunanirwa kubabarira, wumva ibyo yabashije kubabarira ubigereranye n'ibyo nawe unanirwa kubabarira, ndibaza kuko utagira impamvu ituma ubabarira, kuko numvise n'inyungu ziri mu kubasha kubabarira abandi amaze ubikore. Niba atari ibyawe, nanone ushobora kubuza undi muntu waba akeneye kumva ubu butumwa ubumugezeho. Imana yo mu ijuru iguhereza umugisha. Tuzongere duhure mu bindi biganiro. Nanone nkwibutse, nimba utari wakora subscribe, kanda subscribe hano hasi kugira ngo uzajye ubona ibiganiro tubategurira byiza kandi byubaka imitima y'abantu, bikugereho vuba buri uko tubikoze. Urakoze cyane.